hateye icyorezo gikomeye mu bantu b'Imana bitirirwa ab'Imana, icyorezo cy'akazuyazi kandi cyandura kidashingiye ku matitire abantu bafite. Icyorezo gikomeye cyadutse mu bakristo abitiriwe izina ry'Imana cyitwa akazuyazi. Hanyuma hari urukingo rukomeye Yesu atanze rwitwa gutunga umwuka w'Imana utuma abantu bashobora gukira akazuyazi. Yesu yavuze ibi byinshi umwuka azakora. Yaravuze ngo ni umujyanama, aravuga ngo ni umwigisha, aravuga ngo ni umuyobozi w'itorero kugira ngo bazabone Imana. Amuvuga ngo ibintu byinshi, ariko ndashaka kubwira ngo babwire ngo dutunguwe imbaraga udukiza akazuyazi gateye mu mizimero. Kugira ngo umuntu atunge umwuka w'imbaraga biramusaba kuzamuka esikariye 3 akaba atunze umwuka w'imbaraga. Imana iduha umwuka w'imbaraga. Umwuka w'imbaraga niwemerera umuntu gukora icyaha. Umuntu yagira impano z'umwuka akaririmba neza, umuntu yamenya gutondeka amagambo akabwiriza akagira igikundiro, umuntu yahanura bigasohora, ariko adafite umwuka w'imbaraga umukiza akazuyazi akananirwa kunesha icyaha kandi ntazabayo. Hanyuma intambwe ya mbere umuntu atera kugira ngo yakire uyu mwuka w'imbaraga, some Ezekeiyeli kubaje twarangije kwibwirana. Nitwa Claudette Mukahirwa, hanyuma ndi umudamu nsengera ku itorero rya Kacyiru. Imana ishimwe ko iduhaye amahirwe yo kuba hano, tubahaye intashyo z'abera aho twagize umugisha wo guteranira. Mwakire intashyo za bene data. Dusome 47 murongo wa mbere tugeze kuri 5, twumve. Turasoma n'ibyakozwe n'intumwa, dusangire icyifuzo kiri mu mutima wanjye. Ezekeiyeli page ni 820, bice 47 umurongo wa mbere kugeza kuri 5. Haravuze ngo amazi ava mu rusengero atemba nk'uruzi. Nuko angarura ku muryango w'urusengero. Ndebye mbona amazi atemba ava munsi ryarwo aherekeye iburasirazuba, kuko urusengero rwari rwerekeye iburasirazuba. Nuko ayo mazi atemba ava iburyo bwarwo ikusi igicaniro, maze ansohorera mu nzira irembo ryerekeye ikasikazi, anzenguruka mu nzira iri hanze, angeza mu irembo ry'inyuma aherekeye iburasirazuba. Ndebye mbona amazi atemba anyura mu ruhande rw'iburyo. Uwo muntu agana iburasirazuba afite umugozi mu ntoki, akantu mu gaceho umurongo, afite umugozi mu ntoki wo kugeresha, agera mikono 1000 anyuza muri ayo mazi. Hanyuma amazi angera mu gabumbambare, arongera agera mikono 1000 anyuza muri ayo mazi. Amazi angera mu mavi, arongera agera mikono 1000 anyuza muri ayo mazi. Amazi angera mu rukenyerero, arongera agera indi mikono 1000. Ababaye umugezi ntabasha kwambuka, kuko yarabaye amazi menshi yakwambukwa n'uzi koga, ari umugezi utambukishwa amaguru. Imana ihimbazwe. Dusome Ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo 8 turageza kuri 11. Hanyuma isezerano rishya page ni 119, 119 igice cya mbere cy'Ibyakozwe n'intumwa 8 kugeza kuri 11. Haravuze ngo icyakora muzahabwa imbaraga, Mwuka wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo, kandi muzaba abagabo
wo kumpamya. Ndasubiramo, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Samariya n'i Yudaya yose no kugeza ku mpera y'isi. Amaze kuvuga atyo, azamurwa bakimureba, igicu kiramubakingiriza. Bakiraramye batumiriye mu ijuru, akigenda abagabo babiri barababonekera bahagaze iruhande rwabo bambaye imyenda yera. Barababaza bati, mwe bagabo b'i Galilaya, niki gitumye muhagaze mureba mu ijuru? Yesu mubonye agenda azaza atyo, Imana ihimbazwe. Mwami Yesu, uri mwiza cyane, uri mwiza cyane, uri mwiza cyane, uri mwiza cyane. Wakunze abantu ba Yesu apfa urupfu rubi rw'ibivume rwo ku musaraba, kubera abantu, kubera abantu, kubera abantu. N'urukundo rudasanzwe wakunze itorero, wishimira kuri byara ngo ribe mu isi. Uzaryishire uririmbishije rwose, uririmbishije rwose, urishyiriraho uburyo bwo kurimba, urishyiraho uburyo bwo kurimba. Hanyuma umuntu wese uri hano yizanye kugira ngo aze mu rwambaro arimbe umwambaro ukwiriye, uzatuma aba mu ijuru. Uduha ubwo buryo, uwo murimo w'ubuntu wasize mu itorero uwukore mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Uwo murimo w'ubuntu wo koza no kweza uwukore muri iri teraniro. Nakwinginze cyane, ndakubwira ngo naba ari njye cyane, ntaba ari ukubwiriza, ahubwo uganire n'abera. Maze iminsi nifuza kukubona wambaye umubiri. Iyo wavuganaga imbabazi, wavuganaga n'ubutabera bwinshi, wavuganaga ubuntu ugakiza abantu, nta kamere wagiraga iyo waganiraga. Wavuganaga ineza nyinshi ugakiza. Ibyo tugutumiye simboneke uno munsi, simboneke uno munsi. Pawulo yigeze aganira ijambo ryawe ngo babone umwami Yesu. Ntegekeye kuburira hano abantu bakumve, bahemburwe n'ijambo. Abo ushaka kugarura, nabo ushaka gukangura, ubikoresha ijambo rigufi ryanjye. Simbivuge nk'uko mbyumva, Imana ivugire muri njye, ivugane n'itorero, ivugane n'abera uzajyana. Abantu b'igiciro cyinshi wahaye agaciro igorogota, kabura uko kavugwa, rikafite uko kavugwa, ntidufite uko tubiganira. Ni kenshi cyane, ni kenshi cyane. Hanyuma iyo shusho itaboneka ibonekere benshi. Umuririmbyi yaravuze ngo kandi azabonekera nanone aho ubonekere. Urakoze cyane mu izina rya Yesu. Tujya kuganira icyifuzo mfite, biraremereye cyane yewe kuri njye, nta nubwo mfite ubushobozi bwo kubivuga kuko birandemereye cyane. Narasinze cyane ngo tuzaganire, Imana intera agahinda kenshi, ntekereza ko ariko ifite ibabwira. Hanyuma ndashaka kubaganiriza icyifuzo Imana ifite. Hari indirimbo nkaririmbe akantu gato. Uduha umwuka wawe Mana yera, nk'uko wawoherereje abakera, ucana umuriro wawe muri twe, ntidukomeze kubaka zuyaze. Ucana umuriro wawe muri twe, ntidukomeze kubaka zuyaze. Ucana umuriro wawe muri twe, ntidukomeze kuba. Mubaririmbyi ucana umuriro wawe muri twe, ntidukomeze kubaka
mubabwize butumwa ucana umuriro wawe muri twe nidukomeze kuba mu bakristo ucanemo ucana umuriro wawe muri twe nidukomeze kubakaza mu bahanuzi ucanemo aye wawe nidukomeze kubakaza yawe nidukomeze kubakaza yaziwe nidukomeze kubakaza yaziwe abadiyakoni nidukomeze kubakaza yaziwe. Hanyuma Imana ifite icyifuzo yuko abantu batunga umwuka w'imbaraga gusa kugira ngo babashe ibi bihe. Hateye icyorezo gikomeye mu bantu b'Imana bitirirwa ab'Imana, icyorezo cy'akazuyaza kandi cyandura kidashingiye ku matitire abantu bafite. Icyorezo gikomeye cyadutse mu bakristo abitiriwe izina ry'Imana cyitwa akazuyaza. Hanyuma hari urukingo rukomeye Yesu atanze rwitwa gutunga umwuka w'Imana utuma abantu bashobora gukira akazuyaza. Yesu yavuze ibi byinshi umwuka azakora. Yaravuze ngo ni umujyanama, aravuga ngo ni umwigisha, aravuga ngo ni umuyobozi w'itorero kugira ngo bazabone Imana. Amuvuga ngo ibintu byinshi, ariko ndashaka kubwira ngo babwire ngo dutunge uw'imbaraga udukiza akazuyazi gateye mu mizimero. Kugira ngo umuntu atunge umwuka w'imbaraga biramusaba kuzamuka esikariye 3 akaba atunze umwuka w'imbaraga. Imana iduha umwuka w'imbaraga. Umwuka w'imbaraga niwemerera umuntu gukora icyaha. Umuntu yagira impano z'umwuka akaririmba neza, umuntu yamenya gutondeka amagambo akabwiriza akagira igikundiro, umuntu yahanura bigasohora ariko adafite umwuka w'imbaraga umukiza akazuyaza akananirwa kunesha icyaha kandi ntazabayo. Hanyuma intambwe ya mbere umuntu atera kugira ngo yakire uyu mwuka w'imbaraga, ndifashisha umugabo bita Petero kugira ngo tubyumve. Haleluya, mbabarire, haleluya. Petero Imana yavuze mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice 8 umurongo wa 16, aravuga ngo mwuka naza azatsinda abisi abemeza iby'ibyaha byabo. Intambwe ya mbere umwuka ateresha umuntu nuko abaho ubuzima bwemera intege nke ze, agahishurirwa akazarimbuka kandi hari umuriro ubikiwe abaje kumva ubutumwa bwiza. Nahishuriwe kurimbuka, abantu bazarimbuka bazashya badapfa kuko urupfu ruzaba rwaravuye. Imana izarimbura urupfu abantu babone kurimbuka bazashya babyumva badapfa. Urupfu ruzaba rwaratsembwe abantu bazarimbuka bazashya ariko badapfa. Hanyuma umwuka yaje aguhishurira ko hari urupfu rw'iteka ruzarya abanzi b'Imana, ugatsindwa n'ubutumwa bwiza utabyigirisha. Mperutse gusoma amagambo akomeye bene data bakundwa y'umukobwa bita Rusi wakurikiye Naomi, amukurikira atazi Betelehemu, amukurikira atazi umucunguzi. Abi Betelehemu akora imirimo myinshi i Betelehemu ariko ataziranye na Bowazi. Arahumba, arabwiriza, akora imirimo yo mu nzu y'Imana ataziranye n'umucunguzi. Araruha akarya ari uko arushye, ibiryo ahumbye ntibihaza. Nabaye mu cyaro ndahumba,
mfite imyaka 6 nacuruje amandazi n'ibisheke. Amafaranga nakoresheje nayo nari nakuye mu bishyimbo nahumbye ntibigwira. Uwo mwana w'umukobwa yajyaga arya aruko yahumbye, ibyo kugurisha byari byananiye kuzuza mirongo. Abantu bari mu nsengero mu mirimo y'Imana bahumba, bari bakeneye kujya ku mbuga bakaruhurwa na Bowazi baryamye mu gituza, akajya ajya kuri bushera akabagurira inyama bakaruhuka, agakira umuruho wo guhumba. Kubera iki? Baracunguwe aho baba habateye kuruhuka rwose. Agize amahirwe ageze mu urwo rugo abyariramo Obedi. Ubwo ibyo batazaniye Rusi babizaniraga Obedi, Rusi agaprofita. Haleluya! Kuki abantu bakunze guhumba? Kuko abantu bakeneye umunezero w'umwikopeshanyo. Kuki abantu bikopesha umunezero mu nzu y'Imana? Kuko abantu bafite amadeni y'umunezero baragezaho kurugi. Kubera iki? Mwakwigira imbere mukaruhurwa na Yesu, muhuye mukareka gukurikirana home ngo mube mu gihugu mudafite umucunguzi, kandi aho muri ariho atuye. Hanyuma intambwe ya kabiri ni intambwe umuntu atera. Haleluya! Iyi ntambwe ya mbere irimo ibintu byinshi, reka nse nubigira gutya. Iyo usomye ubutumwa bwiza bwa Matayo ibice 16, Yesu yicaranye n'abigishwa. Yesu agira imisozi myinshi ashyiraho abantu n'amahoteli, cyangwa akaba yagusohokanye akakugurira ifi, ibi bintu ukaba ubyumvise. Haleluya! Ngo basohokana ari 12, ngo abagirane Kayisariya ya Filipi, ngo arababaza, ariko mujya mwumva hano mu BIRYOGO mu basilamu n'abahaturiye bavuga ko umwana muntu arinde yari yabasohokanye. Bashobora kuba bari bicaye nko kuri table ronde, simbizi, ariko mba mbyumva. Babaza ati mwumva bavuga ko ngo bari bariye nyine bahaze y'amafi n'imigabo, mwumva bavuga ko ndinde ko muririmba muri korari rangurura na korari shimwe, sibyo? Mwumva mwe bavuga ko ndinde ko mwe muryigaburo mukaza ku meza y'umwami. Ati twumva bavuga kuri Eliya, abandi ati uri Yohana, abandi ati twumva bavuga kuri Yeremiya, abandi ati uri umuhanuzi wadutse vuba ukora ibintu. Ati se mwe ko muryigaburo mugasohoka cyane mu biterane, ko mwamamaye rangurura babazi, mwe mwumva ndinde? Petero ngabihawe n'umwuka aravuga ngo uri Kristo umwana w'Imana uhoraho. Waramubwira ati ibyo ntago umuntu abishurirwa n'ubwenge bwo muri kaminuza i Butare, nta nubwo umuntu abyiga muri Harvard, nta nubwo wakwiga teoloji cyane ngo ibyo bintu bimere. Ntago wakwiga teoloji, siyanse z'Imana ngo bimenye. Ntago ibyo bintu wabyigishwa na siyanse z'Imana ngo ubyumve, ninjye ubikora nkishurira abantu mufite Yesu muri abatunzi, bamenye nabikundisha mwese nkararambashu. Murakize we, muratunze cyane, mufite umutungo isi natunze. Kwishurirwa Yesu n'ubikomeye, bidaturuka mu idini mubarizwamo, n'ubuntu bw'Imana butangaje. Hanyuma baravuga ati si inyama n'amaraso, baravuga ati guhera uyu munsi ntukiri Simoni. Dufite abasimoni mu badiyakoni no mu bajumba no mu bapasitori, dufitemo abasimoni. Ukora gatati reka mbe nigendeye nzaba apotre ahandi. Ni nukubuhungabanwa ntago bahagarara hamwe, n'ubusimoni bubikora. Ngo baba bameze nk'urubingo, abo bavuga muri korari ati bamvuze bagumane korari, n'ubusimoni bagumane ikidiyakoni, nyobozi nanayivamo. Simoni baba barahuye, bakiri kumwe na Yesu bakimuvuga ko ari Yeremiya. Hanyuma Yesu ngo iyo muhuye ahita gukuraho Simoni. Waramubwira ngo ntukiri Simoni, ntugihungabana, ntukiri uwo bavuga ngo gende, haleluya. Mwijuru bakora umunsi mukuru wo kurya ubunyana, ngo bamwite izina, ngo baryandikisha ikaramu y'icyuma, baravuga ngo rihishwa abantu. Haleluya! Nubwo twese batwita abana b'Imana, ariko dufite
amazina y'imyihariko batwise umunsi twakizwaga. Imana ihumugisha mwebwe mwizeye umwami Yesu. Mwijuru babakoreye umunsi mukuru nubwo iwanyu batabimenye. Hari igihe umuntu abatizwa iwabo batabyemera, ariko mwijuru bakicara bakavuga ngo twabyaye tumwite izina. Ubu mushumba afite abana bose baravuga ngo nabana b'iki ba mushumba, ariko harimo Arine, Arise, baba bafite amazina ise yabize. Mwijuru dufite amazina atazwi n'umuntu wese, yandikishijwe ikaramu y'icyuma, batwise umunsi twizeraga Yesu. Kandi sigira amazina mabi akomeretsa. Iyo utinze kubyara bakwita ingumba, iyo umugabo agutaye bakwita igishobazi, iyo isi igira amazina y'amagome bakwita imfubyi. Isi igira ibihe yita amazina abantu, bakakwita incike. Ni isi nikwite, ariko mu ijuru ryo bakwise cyagi waba incike baguta ugatabwa uri umugore baracyakwita ryarindi. Dushimiye Yesu wariye umunsi mukuru wo kutwita, kandi utabihindura kubera ibihe turimo. Haleluya! N'amayibobo n'indaya mu ijuru ntibabagira, bafite amazina babise yakuraho icyo gisuzuguro. Abatindi, kazina ry'ubutindi bita abantu, iryo babise nubwo ibihe byaguhindukiye bahora bari guhama. Haleluya! Bamwita izina n'ibintu bitatu bamukoreye, ibindi simbivuga, ariko rikavuga kandi kitwishima ngo umunsi yizeraga bakamubyara ngo bahise bamubonamo umushumba. Iyo umuntu akijijwe yizera umwami Yesu, muri ministeri yo mwijuru bamuteganyiriza akazi, bakamwandika kuri yero pepa, bakamutumira ngo wowe uzabuye. Hanyuma barazamuka bagitabora kuri 11 mu bice 17 ngo bazigeze itabora. Petero yahuye na Yesu aranamwishurira, ariko afite akajagari. Bakajya avuga ati ariko ko twagukurikiye kaba ikanzu yawe nta mifuka igira. Minsi tumaranye sindabona umufuka, sindabona wayihinduye. Ngo akajya yumva yasubira ku nyanja, ngo asubirayo mu mutima, ngo ariko akabura uko agenda. Dufite abantu basubiyemo mu mutima, bazi uko basohoka n'amaguru, ariko mu mutima baba ku nyanja, basubiye muri kamere zabo. Ngo bageze itabora rero, Yesu ngo ashaka kumukiza akajagari, ngo ararabagirana. Mwigishe tinarinzi ko ari imwe ariko ufite nyinshi. Ujya urabagirana, iyo se wayikuye? Dore na pa, ati dore na Eliya, ati nawe yaje. Mwigishe ati na Mose atadutunguriye itabora y'umuntu ahageze aba afite amashimwe. Vuga ati Imana iherutse kumuma, ati ndeze umugabo, ati n'igiciro kunkorera icyumutse, ati ikizi, ati mwana, ati ntabwo mwari muzi ko amaze igihe tumaze nyine tabora. Ngo Imana iba yihishuriye umuntu akagira amagambo menshi, ngo arabagiranye agira amagambo menshi. Petero aravuga ati duce ingando imwe ibi yawe, indi ibi ya Eliya, indi ibi ya Mose, ngo tugumaho. Niyibuka ko hazava imvura tabora. Impamvu gukora bigora abantu nuko batarahura na Yesu peke, bakabibahendahendera. Ariko Petero yashatse, ntabwo narinze ahantu ari bukuri foruma ngo abumba amatafari yubakire Yesu na Eliya na Enoki abo musekirite. Nzajya nyagirwa nta kibazo, nizuba nta kibazo rizanyica, ariko tuguma ni byiza ubwo narimara. Ati se ubu bitekereje no kuzamukana Filipo ukamusigama, tuzi ko ndi hano. Yesu ajya agira umwihariko wa batatu abasohokanya akarabagirana. Ngo ibyo bintu ba Petero barabizigama, bari babitse amakuru abandi batagize ute badafite. Mubona imyifato dufite mu itorero, ni amakuru y'ibanga dufite abandi batame. Haleluya! Hari ibintu basigamye babigenda bararangarira, ariko bo babisigamye byo kurabagirana kwa Yesu. Andrea yari ahari. Imana iguha ibintu zigama biguha umwifato wo mu minsi y'imperuka. Haleluya! Ngo bakabana bakongera gusagira imitsima, ariko bo bafite ibintu ngo byitabora bazigamye batatuma. Petero
buriyo ntimwakwitwara kimwe ufite ibyo uziga. Impamvu abantu batandukana mu kubyigengesera ni ibibazo by'uko nta kindi kintu bazigamye, ntacyo bafite. Mane bamugisha. Hanyuma Yesu aramubwira ngo tugume hano. Akajya amubwira ati Yesu we, ubu mubona ntago mwari kuza mudakunda umwami Yesu. Petero akajya abwira Yesu ati ndagukunda, ati ndagukunda, akenda nko gupfa, ati ndagukunda mwami, ati ndagukurikira ahantu hose ujye. Yesu ati ni byiza. Hamaze umwanya aramubwira ati Petero wasabwe ugosorwe bapimaho amazi agera. Ibyo by'inkundo no guhimba indirimbo no kubwiriza no kuba mu materaniro, Petero we wasabwe kugera amazi agira ute? Yavuze ngo ngarura mu irebe ry'urusengero, ngo afite umugozi wo kugira ute? Wo kugira wo kugira ute? Wo kugera indirimbo turirimba, wo kugera ibibwiriza, wo kugera amateraniro. Wasabwe ngo bigaragare niba cyangwa wararirimba gukarya dini ugataha nta kintu twa. Hageze banerutse kusanga ninjoro irambwira ngo imyaka y'uburumbuke irashize. Imyaka y'uburumbuke yashize. Abantu bazakena ijambo ry'Imana bari mu rusengero kubera ko imyaka y'uburumbuke yagize ute? Yashize. Imana irambwira ngo mbwira itorero bahunike ibihagije kugira ngo barebe ko barokoka imyaka y'inzara. Kandi bafate 1/5 cy'ubutaka bwose. 1/5 cy'iki? Ubutaka buri he? Ubutaka bwawe buri worship team. Ubutaka ni umubiri. Ikimwe ubutaka 5 kose ngo bahunikemo ibihagije by'umutungo w'Imana kugira ngo bazashobore guhangana n'inzara igiye gutera. None se ko hatowe itegeko ryo kudasebanyiriza mu ruhame, gusambana uzazurimbe kuko tukubwiye ibyo bintu byabayeho, waba tugusibirije mu ruhame byaratowe itegeko shingiro. Hazaboneka ubutumwa butabwiza abantu kuri butihanisha kubera ko hagiye kuboneka niba abantu barahunitse. Kuko ubutumwa bwiza ni ukubwiriza abantu kwihana no kubabarirwa ibyaha bikuriye kubwirirwa amahanga yose. None ibyo bintu byatenzwe ntibyemewe. No gutera abantu ubwoba n'imvugo zitera ubwoba, kuvuga ngo umuriro uzabaho ni iterabwoba. Ibyo bintu babiri kodinze wafungirwa hataboneka kuko itegeko riragushinja gutera ubwoba abantu b'Imana. Hagiye kuboneka abantu bumvise ijambo ry'Imana n'imyaka twicaye. Hagiye kuboneka abantu bahunitse indirimbo n'igihe mwahimbiye. Hagiye kuboneka abantu bahunitse amasengesho n'igihe abantu babaye mu rusengero. Inzara we iroje kandi ntago amateraniro azavaho, izabarya muterano kuko yaririye abagore i Yerusalemu barya abana babagome babatindi akajya hishuwa akavuga ati turya wawe ejo tuzarya. Ati yabona wadefirije ati birakubereye, yabona badere natari kubye atari ko wari wihishe mu bikanzu we tugira amaguru ameza aryo mukarya wawe mukamurya abitsu. Umugore uzigise wabyaye akicara mu nama yo kumurya, akicara bakabiganira. Basi wabikora mu ibanga ariko ntumurye ko karuba. Iyo ni inzara yahejeje abantu i Samari i Yerusalemu. Ibarira mu rugo barya ibitaribwa barabimenyera. Wazana ibiryo bakakwirukaho ati ibyo biryo uzanye ni ibiki? Ati ko tumaze kumenyera amahurunguru y'inuma n'ibihanga by'indogobe nibyo tumenyere aho izo nzaduka. Kuko barwaye amibe irakira, imibiri imenyera ibitaribwa. Hanyuma umugozi wo kujya uje kugera Petero ngo haza igitero gufata Yesu, ngo abashyitseho ngo baramubwira ngo Yesu agiye kubona Petero atanguranye n'imbere. Barababwira ati muratuzi
atabazerote muratuzi ukuntu tuzicangira rimwe. Yesu ati 3 n'igice uracyafite inkota. Abantu bahuye na Yesu ko ikibazo naho amazi agera. Uwo muntu wasambanira muri korari yahuye na Yesu. Ariko inkota ntago amazi yo mu kabumba bari yatuma zitakara. Iyo ntambwe irakomeye yatukana yagukubita inkokora yaroga. Ndimo ndagana hirya gato amazi yo mu kabumba mbare nabuze ahantu magarara ngo mubirebe. Murabona ko nambaye agakweto kajya kuba karekare mwakabonye? Ntago ari cyo nashatse kubereka, nashakaga kugakuramo ngo mbereka akabumba mbari kare. Umuntu ntiyakambara ubudiyakoni bwashingara amazi namugereho byashoboka? Akabumba mbari murabona ko akigera mu mazira. None niba yambaye shinga uramubaza amazi? Murabyumvise? Niba yambaye shinga yuko bamwita umukozi w'Imana uramubaza amazi? Amazi akigera mu kabumba uramubaza amazi? Urumva kamere yarashize. Urumva nubwo yahuye na Yesu hari ikintu cyari cyaba agakweto yambaye kamubujije guhura n'amazi. Kandi mu gihe cyo gukoropa umuntu adashaka kuyakandagiramo burya yataruka akarinda ava muri iyo karitsiye y'amazi atamugeze. Wica imanza mareba yawagera. Wimurenganya ngo warabwiriza akanesikoroka banza ureba yawe agera. Aracyari make rwose. Umugozi uje kubigera ibya Petero bisanga yahuye na Yesu. Itabora yakubwira ukuntu Imana yamuhaye kubyara byari byaratinze, yakubwira ukuntu yashatse byaratinze, avuze imirimo y'Imana bagendanye. Mwese mwakwicara mugakuba kabera ati nayivuge ni uyizi. Ariko umugozi waza kubigera ugasanga amazi aracyari make. Iyo ni intambwe ya mbere Imana iteresha abantu. Intambwe ya kabiri bayiteye ari uko Yesu apfuye. Hari igihe umuntu abana na Yesu mu mubiri gusa, aho bose bari bakiri kumwe na Yesu w'umubiri, bakakenera ko Yesu abaha imodoka n'ibiryo nibiboneka. Aho ni intambwe ya mbere yo guhishurirwa Yesu mu buzima ukoraho. Hanyuma intambwe ya kabiri umuntu ayitera mu ipfa rya Yesu. Ngo Yesu arapfa arazuka. Ngo apfuye kubera ko mu mitima bari barasubiye kuroba. Ngo birutse cyane, niho bari batuye. Birutse cyane. Ndumva nshaka kubabwira ngo ni icyifuzo nazanye. Imana twuzuza umwuka w'imbaraga. Hanyuma intambwe ya kabiri ngo Yesu ayibateresha azutse. Yabakoreye ikintu kimwe. Rangurura mwarabimenye. Yarazaga ntababwire ngo imodoka, akabagata amahoro yanjye amahoro. Abivuga iminsi 40 atabirekeraho. Naratangaye gufatana n'umuntu amasengesho y'iminsi 3 w'umurokore w'umudamu tuyasutsemo. Umuntu uvuye mu isoko aravuga ati wamenye ibyabaye? Ati umuceri wageze kuri 45. Ati ubundi hari ibikamyo bafungiye muri Majirwa tubanze ko umuceri usohoka. Ati byazamutse. Ati abana turabarya. Ati aramwikiriza ati tugize ute? Turabarya. Yabari yavuye mu masengesho yarababaza arabarya avuye gusenga. Dufite ikibazo cy'amazi agera ku buryo nta mahoro dufite dusenga. Kandi amahoro n'umugabane w'itorero, amahoro n'umurage. Reka mvuge gato ku murage. Haleluya. Intambwe ya kabiri ni ugutunga amahoro ibiyakubuza bigiha. Umuntu ubuze umwuka wera ugeze ku ntambwe ya kabiri w'imbaraga, ugeze ku ntambwe ya kabiri agira amahoro akiri mu muyaga. Muri ibyo 30 yavuze ngo nubwo umuyaga ufite imbaraga ziremereye ahita yihanurira ko yegereye inkombe.
twebwe iwacu ni brasserie hari Kivu, hari akantu kitwa Kazimba, ni ubutaka bwirema mu mazi ku buryo umuntu yahagarara ku butaka kandi ari mu Kivu. Mbese umurage witwa amahoro, haleluya, ni ibintu bikubesha mu muyaga ariko kubaka amahoro mu mazi. Abandi bakaba bari guteraganwa n'amazi, wowe uri kuvuga ati habaye iki? Ibiciro byazamutse ati ntabyo namenye. Haleluya! Kubera iki? Afite amahoro yahawe na Yesu. Ngo ayo mazi yabageze aha ngo baricara, akajagari k'amafera karasha kandi ntayo babonye, burya ntayo bari barobye. Haleluya, haleluya. Reka mvuge kuri uyu umurage niwe twakoranye. Korode afite inzu mu Biryogo, nahangaha ituye. Umurage ugira agaciro, iyi ni inzu ya Korode. Ati ndabyanditse ndanabisinyiye ku iyi nzu nyiraze Korodete. Hanyuma Korode akiriho, sifa kwa Mungu. Haleluya. Korode akiri mu buzima ntabwo nkoraho, ariko muza azaba atakiri muzima nzagenda n'urupapuro rugaragaza ko ari umurage wanjye, babwira ati madame narinje kubabwira ko iyo nzu ari umurage wanjye. Nayicaramo mfite igipapuro nasigiwe nande nakora. Reka mbabaze, umwana wa Korode yaza akambwira ngo dusohokere ngo mu nzu, ngo yahoze ari ya papa wasohoka, umugore we yagusohora, se wabo yagusohora, waburana ukahatsinda n'umutwe. Kubera iki? Ufite urwandiko. Ndatinya kwabera. Haleluya. Ndatinya kwabera nta rwandiko rw'irage bafite. Ibi bintu byo kugabana amahoro Yesu yabigiriye Igorogota, apfurupfurubi kugira ngo ibyo bintu bibe umutungo wacu, tugire n'urwandiko rubitwemerera. Reka mbabwire mwema, ndi umuyobozi w'abadamu, mperutse kubona umuntu dusengana yabujijwe, yakuwe mu murage witwa amahoro, ngo nuko nta stoke y'ibirayi iri mu nzu. Arambwira ati umutima wahagaze, akajya yahigira nk'ikiceri kitari mu mazi. Urabona igiceri gitinze ku musozi kirahagira kuko kimenyereye kuba he. Ibirayi byatumye ava he mu murage. Abantu babujijwe amahoro n'ipusi n'imbeba ziratambuka ati dusohotse mu murage. Igiceri cyatambuka ati umurage kikagwara iki? Umuntu abujijwe amahoro nuko nakanzu yaguze. Umuntu abujijwe amahoro nuko basohoye, wasohotse mu murage. Yesu wasohotse, witoye usohoka mu murage. Umurage wabaraze yabatongeje. Uragifite? Ijambo ry'Imana ni ryiza. Uragifite? Niba hari ibintu bito bikino bishobora kukubuza ngo abana ngo nibajye, wowe urabyara, wowe wabaye umurezi wabo ubyaye ugira ngo warabyaye, ngo abana ngo nibagiye kujuru, ubu ufite impuhwe kurusha yabazanye, ngurumva ngo nibagiye kujuru ngo minasi, ariko akava mu murage ngo mirereva. Sinzi niba uyu murage dufite icyangombwa cyawo, ariko Imana iduha umwuka w'imbaraga. Hanyuma intambwe ya gatatu yarababwiye ati nimwashobora kuba mu Baroma. Yesu yarasize abantu babi, yarasize nk'ibintu bitatu bikomeye. Cya mbere ni ekonomi. Iyo washingaga umutaka wayo muteye barakubwira wishyure nayo imyanda, mitiyu ukishyura nayo iki, nayo irondo n'ibishingwe n'amajerwa. Yarasize ekonomi ifite ibibazo bikomeye. Ariko ati abantu basubiye kuroba amahoro, baricara batoze bikunde. Ati abahanu w'imbaraga, sukira n'imbaraga z'ubumana, supernatural, imbaraga zidasanzwe zituma bazaba muri ekonomi iteye iryo. Abantu bagambanira umuntu udafite icyo yakoze. Icya kabiri yarasize abanyedini babi, abantu bakwica bitwaje Imana. Abafarisayo n'abasadukayo bakwica bitwaje iki? Bakwica mu ndimi eshanu. Nibo yarazi nabaga abantu ntibazabishobora, bazananirwa. Reka mbasumbabwire bicare i Yerusalemu, mbahe umwuka w'ubumana w'imbaraga nyinshi cyane. Ni intambwe ya gatatu Yesu ateza abantu agiye mu ijuru.
ku buzima bwabo. Iyo igicu kimugukingirije nta kintu na kimwe ubona, agusukira imbaraga. Hanyuma nizo dukeneye, impamvu tuzikeneye. Haleluya, haleluya. Ngo baragenda bicara i Yerusalemu, ngo bahabwa umwuka w'imbaraga ubuzura ibice byose. Abantu basigaye bafite ubwuka ngo wuzuye mu gice cy'umwuka gusa, bitageze mu bugingo, ku buryo ubu bwatugiye umwuka ibyo ntiyabimbujije. Ba Petero ngo bacaye buzura umwuka mwinshi, ngo igice cy'umwuka kiruzuzwa. Haleluya. Ngo kiruzura, ngo birasabwa ko kuzuzwa bivuga kumeneka nyine. Ngo bisendera mu mwuka, birasaduka, birameneka, biba byinshi, ngo bigera ahantu mu bugingo. Ngo bigeze mu bugingo, ngo bimera nk'amavuta yo kwa Obadiya, ngo nabyo biruzura, ngo bimeneka mu mubiri. Baravuga ko bikomeje kuba byinshi, ibindi tubishyire hati, mushyire no mu myambaro. Haleluya. Baravuga ngo bibaye byinshi, barabikije babitsa no mu myambaro, barabitsa no mu myambaro. Bimaze kuzura bigeze ku birenge, baravuga ati mushyire no mu tumushwara basi, naho tuhazereze imbaraga, ngo bazitwara ahantu hose. Ngo ibintu byose byuzura imbaraga, kubera ko umwuka wari ubaye mwinshi. Dukeneye umwuka w'imbaraga. Haleluya. Hanyuma ngo bamaze kuzuzwa, ngo birangije, ngo n'inzu barimo, niyo mpamvu bari kudusaba ngo dukwire. Babonye ntabyo dufite bisandara hanze, barifungiranye, biruza cyangwa kuba mu nzu. Bikwiriye kubanza bikuzura, twasohotse bitaruzura, none badushubijemo. Tumushyiremo sawundi proof, mwasohotse bituzuye. Bashyiremo bibanza byuzura, kuko musohokeye aho musubiremo, guma mu nzu. Umwuka w'imbaraga bamaze kuwuzura, ku mpamvu eshatu Imana yabonye ari byo bayari bikwiriye byonyine. Barababwira ngo nagira ngo mbabwire ko dukeneye umwuka w'imbaraga kurushaho ba Petero wuzuye, kuko akarengane bari bafite karakubiri. Bashi wemeraga kwicwa mu mubiri, ariko hakavuka 10 bizeye umwami se bakafata uyu mugore se Feresita ngo yagiye mu kibuga cy'idubu, ngo muri ya mikino y'Abaroma, ngo atwite, ngo idubura imanza rikubita umwana ava mu nda. Ngo none ngo barakamubaza ngo urakomeza, ndumva nezerewe. Haleluya. Buzuye imbaraga bakarenganya umubiri. Twe rero ntabwo bararenganya umubiri, barimo kurenganya umuntu w'imbere, bakakwica uhagaze. Hanyuma babarira agakuru kamwe k'umugabo wahinze ibigori. Urumva amahombe, ngo maze guhinga ibigori, ngo bisiga mu murima nk'uko. Hari abajura b'abahanga badutse, noneho ntibahanyuze ibigori, bakajya bazahaguruka, mama uzi gufashwa cyane nta kibazo, ntabwo biri kukubangamira. Bakajya baza kuri cya kigori, bagatanura neza, bagasigara kwitsimbagazi, bagakomeza uhagarara, bakaza muri korarisha baguruka, bakaza hano, bagatonora neza, bagakuramo ikigori, bagakomeza. Noneho nyiri umurima yagera ku murima akavuga ati kadahumeka ari kurinda. Ukeneye umwuka w'imbaraga. Elisa yabwiye Eliya ngo numpa umwuka nk'uwo wari ufite ntabwo ndashobora ibihe ngewe nzabamo hano muri Isiraheli, none umibiri. Ubwo twe turasaba ingahe? Oya, ko Elisa asabye 2, Patiri turasaba ingahe? Dukeneye umwuka w'imbaraga. Hari ibibazo byinshi, hari umwuka, hari ikibazo cy'akazuyaza, abantu bari gukonje ni banabiri. Icya kabiri ni umwuka w'ubugoryi wateye abantu b'Imana. Muzi uwo mwuka w'ubugoryi Pawulo yawubwiye Abaroma, aravuga ngo beneda, iyo ijambo ry'Imana rivuga hezwa betorero. Iyo tuvuze ngo abumva bashaka kwezwa n'ijambo ry'Imana, tukabura n'umwe, tugira ikibazo ko mumeze iwacu kuko abatwa ni Gisenyi. Hafi y'Igisenyi ugiye kugira uca ahantu bita ku Kabatwa. Hari umuntu bitaga abasigajwe inyuma n'amateka, niko babita. Yamaze imyaka 38 atarakaraba. Baramuga ati waretse tukagukarabya. Ati hoya, ati ibyo bintu n'ubwa mbere biraba bimbayeho, ati ntungarabya ndapfa, ati ndikanapfa. Agataka ati ndapfa
nukuri ni mu nkarabye. Yaratitira arapfa. Baramukarabije aratitira arapfa. Hadutse umwuka mu bantu b'Imana w'ubugoryi wo kutemera ko ijambo ry'Imana ribese. Ibyo ni byadutse vuba, ni umwuka wandura wo mu minsi y'imperuka. Umwuka wa gatatu wo mu minsi y'imperuka ni umwuka, reka mvuga ikintu kimwe ibindi turabivuga mu iteraniro rya kabiri, ni umwuka ukomeye w'ubuyobe. Mukristo ageze ku misozi y'igikundiro bamweretse ibintu bitatu, nibyo reka nsorezaho. Bamweretse ibintu bitatu, ngo bamweretse abantu barungurutse mu manga, ngo barimo Humenayo na Fereto, barayobye. Niba hari ikintu kibi, nigeze kurwaza ibisazi. Umuntu yarwaye ibisazi, iyo umubajije ngo tuguhe ji, avuga ururimi utumva kuko amutwe. Niba ari ikintu gikomeye mu isi kurwaza ni ibisazi, kuko ibyo wumva si byo aba yumva, ibyo ubona si byo ababona. Umuhaji akajya afata ibyo yarutse mu kanya, kuko niko atekereza. Niba hari ikintu gikomeye muri iyi nzira ni ukuyoba. Kandi Yesu yicaranye n'abigishwa be mu minsi ya nyuma mu bice 24 bya Matayo, aravuga ati uru rusengero ruzasenyuka. Ati ibyo bintu uvuze, ati ni ryari ikizahero? Aravuga ati mwakwirinze ababayobya. Yesu yabivuze nk'inshuro nyinshi mu ijambo rye. Hari umwuka w'ubuyobe, dukeneye kuzura imbaraga. Twasenga. Hari umwuka wo guhagarika umutima, nagiye indera amasanga umwana w'imyaka 2 warwaye agahinda gakabije 2. Dukeneye kuzura umwuka w'imbaraga, kufitesha iri kwiruka par seconde, iri kwiruka ibirometero itahoze yiruka. Akana sikababajwe n'iki? Ise yajyaga rwana na nyina arabarokore kareba, kagiye gutangira kuvuga karadedema. Ba muganga bakitegereje babona karwaye agahinda kagize ute. Niba 2 barwaye agakabije nimurakuramo. Dukeneye umwuka w'imbaraga, dukeneye umwuka w'imbaraga udukiza ibyore. Ati sindi bubagaburire mutagize ute. Hari ikibazo gikomeye, abaririmbyi banze kwicara, ababwiriza butumwa banze kwicara ngo bahabwe ibyo bakenye. Abigishwa baricaye bahabwa imbaraga. Kamvuga utuntu duke. Icyambere gitumye abantu baticara na amazina isi yabise y'ibinyoma. Abantu bafite amazina ko ari abakirisito, ariko ni Sarudi ngo bafite amazina yuko bariho. Ariko ubugenzuzi bwakorwa mu ijuru, bavuga ati ko mbona se. Hanyuma umugabo bita Mose yanze izina ry'ikinyoma umunsi, ariko ngo nuko yarakuze. Ikimenyetso cy'uko umuntu akuze yanga izina ry'ikinyoma. Kubera icyo abantu bakwemera ko babita ba murokore, bakanga bicara ngo bahabwe imbaraga zinesha ibihe, bahagaze ku mazina isi babeshya ko ari ibinyoma. Umuntu ukuze amenya ko afite izina ritari rye. Ese ko witwa umukirisitu? Ntusubize. Ese ko bakwita mukirisitu, muroko, muririmbyi, mubwiriza buto, mushumba, mudiyakoni, uri we?
abantu bakunze amazina y'ibinyoma bumva bakeneye umwuka wera kandi ntibyaturana. Iyo umuntu yuzuye inzoga ntago yakuzura ibindi. Niba ushaka kuzura umwuka w'imbaraga utuma urokoka imbere aha, wemere kwicara. Icya kabiri gitumye abantu baticara ni intebe isi yabatereye. Abantu bafite intebe, umukristo wageze mu kazi ko kuruhukiramo muzamubaze ngo yicaye ngo umuzingo wagiye munsi y'intebe, kuki utagiye munsi ya matera? Intebe ziruta icyo Imana ihaye umuntu yita gisumba icyo yasomye. Ineza Imana igiriye abantu isumba ibyo bagize ute basomye mu muzingo, hanyuma bigahita biba birutwa. Intebe rero zatumye abantu badahabwa imbaraga kandi bazikennye, babyumva ko bazikennye. Ikindi ni ibyaha bihishe. Ibyaha bihishe. Umugabo bita Rubeni mu Itangiriro 49 ngo yagize icyaha cyo kurongora mukase, arangije ngo arabiririmbana yazamurijwe ati Rubeni ujye uzantona. Yabwiriza Rubeni muri bakuru bati abari Rubeni mu badiyakoni akavuga ati bari gutegura igaburo ngo abimfura muri bene se ariko afite ibintu aryamishe atatuye. Ibyaha bihishe bitumye abantu bahagarara busa umwuka wera, babusa imbaraga zizanesha imbere, kuko igihe kiraje umugozi waje wo kubigera ngo kwereka hagera aho ibintu by'imibyizi myinshi itagira kashe. Hama hejuru bafite gahunda yo gufunga abafite impapuro mpimbano n'abize basema. No mu Rwanda barabikoze. Dusenge. Icyanyuma ni imibereho n'ubuzima isi yubatse. Isi iri kububakira mwebwe. Umugabo bita Farawo ngo yaravuze ati ariko umucunguzi yaje abakure mu bureto, ati mureke icyo tubakorera tubangisha umucunguzi ntitubakoreho. Amashuri azamuke bajye baririmba tuzajya mu ijuru batajyayo. Ibiciro bizamuke bavuga igihugu cyiza kiradutegereje ariko batagize ute batakijyamo. Imibereho n'ubuzima. Farawo ngo akuraho inganagano nazi abantu bakanura amaso. Baba bari kurepeta ati mugire vuba amatangazo muyatangire kuri YouTube cyangwa kuri WhatsApp. Mushumba yatangira gutanga amatangazo ati gezaho ntago aravuga ibyo Yesu atavuze narekeraho. Bakaba mu materaniro bameze nk'abari muri kuruse. Tiko kandi agasohoka ukamusanga kiri kuvuga hanze. Baterana biruka. Hari umuntu wabuza wabwira ngo afunge telefone mugiye gusenga akakubwira ati abantu urabatunga. Ibibereho inganagano Farawo azikuyeho. Abisiraheli ngo biyangiye Mose aje kubacungura ngo bakize uburetwa. Farawo yari yabimenye kera ko aje kubakiza uburetwa. Aravuga ati mubafungira amazi n'umuriro turebe. Dusenge. Imibereho n'ubuzima ubika umutwe gake. Dukeneye umwuka w'imbaraga. Umvise ari ubukene? Umvise ari ubukene? Hanyuma abumva twatangiye iyo komande tusoreje hano muri uyu mugezi. Imana yongere isuku uyu mugezi. Umugezi amazi atugere aturengere ntitwitware. Ni ibyo bintu tugiye guhamagara byitwa ubuzima. Ubuzima bw'Imana budutware turebe ko twanesha isi. Ubwo Yesu yagize icyifuzo akavuga ngo mbese nzaza kwizera ko gihari. Uyu mugezi ugomba kukurengera kuko ndatinya ko imbere gato muri iyi nzara abantu bagiye gukena ibyo bari barumvise bikabashiramo. Umuntu umwe yatubwiye inzozi turi gusenga ngo z'ukuntu bafashe abantu ngo bari bafite amabibiriya mu gituza ngo barangiza ngo ubugabo bugufi bw'ubucinjigire ngo burabafata burabakungumura bukabakungumura ati byagushizemo. Yavuga ngo byamushizemo bakamujugunya hariya, bagafata n'undi bakamucurika bakamucuncugura Bibiliya yayirekura bakamubaza bigushizemo ati nanjye binshizemo, bagashyira hariya ngo barabacunda bose bibashyizemo. Barabagatatu bonde se mwajyaga dukeneye umwuka unesha ibyo. Hanyuma hari abantu bumva ubwo bukene ngo bahaguruke. Hari abantu bumva ubwo bukene dutange komande Imana itwohereza ubuzima. Imana ihimbazwe ko mwese mutunze umwuka w'imbaraga uzashobora ibibi by'iminsi y'imperuka n'ubugoryi no guhagarika umutima n'iminsi y'imbeho. Reka dusenge Imana ibahe umugisha. Murahagije kuko abajya mu ijuru si mwese wamuhagije buriya.
hanyuma kugira ngo bitabe ikigare ndashaka umuntu ushaka kwizera tubitandukanye. Umuntu ushaka kwizera umwami Yesu ugira gutya, kandi ntabwo tubyinginga Yesu umuntu yabyaye amubyarisha ijambo rye. Ntabwo turi bwinginge cyane kuko Yesu arimo arahamagara abantu azakiza isi n'umujinya uzatera. Agira gutya rero, wewe waguye kubera imbaraga nke ukagwa, wahuye n'ubuyobe, wahuye n'ibintu bicogoza ubuyobe, amajwi atuka Imana yo mu mutima. Zamura gutya, we waguye, Imana iguha umugisha. Nawe utarakizwa, Imana iguha umugisha. Muri benshi murahagije mu bwami, mutambuke gato tusenge. Kandi ufite isoni abirekeye, kuko Yesu yaravuze ngo ngewe umuntu uzampamya nanjye nzamuhamya. Mfitanye nawe gahunda yo kumuhamya, nzamuvuga kiri no muvuge no hirya. Hanyuma mwe mwazamuye gutya muze, kandi nimutekereze ko baza kubabwira, ahubwo wazamuye ubitekereje. Yesu akiza abantu be. Yesu aguha umugisha, uhitiyemo neza, kuko abagezeyo baragwiriye cyane. Guhitamo Yesu ni ukwigirira neza, agutwaza byose, arakubyara akagutwaza ubuzima. Si ikibazo cy'abakureba, kuko nta muntu wifotoza mu rupfu. Abakureba nimuzajyana, upfa mama wawe akureba akabura icyo gukorera, nta muntu ufata selfie ari gupfa. Hanyuma hano ni nko gukiza ubuzima, ni ugukiza ubugingo. Nta muntu ukubonye uzakubona niwe ukurebye, uzakwakira niwe ukwitayeho. Nta muntu ukubonye kuko uri umuririmbyi, nta zina tuvuze, nta zina, nta gihagararo, nta badeperi duhamagaye abashaka kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza. Basanze barakurikiye abandi mu idini, bagasanga ibintu barimo ntibari babizi. Hanyuma nabashaka guhishurirwa Yesu, bakamubwira ati twari turi mu kigare, ariko noneho tumenye ko twagukenera ukatwihishurira tukareka kuba mu kigare, kuko ikigare gisigaye imbere. N'ukuri nta minsi myinshi. Yesu yaravuze ngo itangira ryo kuramuka abantu nibagambanirana muzamenye ko umugore akubise igise cya nyuma agiye kubyara. Turi mu gise cya nyuma, nubwo hashira imyaka 1000, nubwo hashira ibihumbi 3, ariko ni iminsi yo gutegerezamo umwana. Ni iminsi yo gutegereza ku mwana avuka. Hanyuma igirire neza, witabare, wikize kubw'ijambo ry'Imana. Imana yarambwe ngo mbwira abantu, ngiyo umuntu yanze kuyumva, ngiyo umuntu yanze kumva iryo jwi ry'inginga, hari iminsi umuntu atagira ubushobozi bwo kumva imbabazi, kuko mu ntambara yo hanyuma Imana izakiza abari batunze kwihana no kwezwa. Hanyuma hari iminsi abantu batazemererwa kwezwa. Mu ntambara yo hanyuma nta muntu wezwa. Imana yohereza marayika weza abantu bakunze kwezwa. Reka twakira umushumba asenge. Muri benshi mu bwami murahagije, Imana bamubyose byose. Data twese uhoraho, mu izina rya Yesu Kristo, uri umunyembabazi. Imbabazi zawe zituma tudashiraho. Barapfukamye kuko ijambo ryawe, natwe turabasengeye, tubatuyeho imbabazi z'Imana. Bya byaha bakoze babizanye imbere yawe ngo bababarire mu izina rya Yesu Kristo. Ntabwo bamenye Imana, ntibabanye n'Imana. Satani bakoresheje ibyo ashaka, abakoresha ibyaha bibi birenze urugero, ariko uri umunyembabazi. Imbabazi zawe ni nyinshi, kuko ijambo ryawe riratubwira ngo uri umutunzi w'imbabazi. Natwe turabasengeye ngo bababarire kuva uyu munsi. Babana b'Imana, ubafata ukuboko, ubakomeze, amazina yabo uyandike mu gitabo cy'ubugingo. Banesha ibyaha, ntibikongere kubanesha ukundi. Baneshe Satani mu izina rya Yesu. Bambura imyambaro mibi Satani yabambitse, bambura igisuzuguriro Satani yabambitse. Wongere ubagirire neza. Urakoze Mana, urakoze Uwiteka. Turabasengeye, tubatuyeho imbaraga zinesha ikibi, imbaraga zinesha icyaha. Urakoze Mana. Bene data bahagurutse imbere yawe, barifuza imbaraga nyinshi muri iki gihe cy'imperuka. Turifuza imbaraga zinesha umubi. Turifuza imbaraga mu izina rya Yesu. Ni isezerano wasezeranije abagukunda. Urakoze Mana. Imbaraga b'ababyeyi, imbaraga b'abagabo, imbaraga b'abasore, imbaraga b'abakobwa, kugira ngo baneshe iyi minsi mibi turimo kwinjiramo. Bayineshe, baneshe ibikorerwamo, baneshe umwijima mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Ijambo rye ritubwira bene data bemeye kwitanga, bagahara amagara yabo kubw'imbaraga z'Imana zari muri bo. Abo ngabo biritubwira ko
ihirwe Bibiliya itubwira ko ari intwari z'amateka kuko banyuze mu bihe bikomeye ariko babicamo batihakanye umwami Yesu. Urakoze Mana, nk'itoro tugukomeye mu mashyi tugushimira kuko uri Imana yacu, ni mu izina rya Yesu, amena, amena. amazi menshi, muhaguruke hanyuma dutange iyo komande. Haleluya, nta kintu bitwaye gutanga komande. N'abahanga basigaye barabishize mu ikoranabuhanga, umuntu agatanga komande mu Bushinwa ku ruganda bakamwoherereza. Mana, mu izina rya Yesu turahamagara uwo mugezi kugira ngo utembere mu Biryogo, utembere mu baririmbyi, utembere mu basuma. Uwo mugezi nutugeraho uzanye ubuzima, ubuzima nibuboneke, abari bacitse intege bongerwemo imbaraga, amazi agere mu kabambambari, agere mu mavi, agere mu rukenyerero, agere mu mutwe, aba umugezi. Ubuzima bwanjye bwakira umugezi, ubuzima bw'urubyiruko bwakira umugezi, ubuzima bwarangurura bwakiriye umugezi, ubuzima bw'ishimwe bwakira imbaraga, imbaraga z'umugezi. Abakristo ba Biryogo duhamagaye ubwo buzima, duhamagaye ubwo buzima buturutse iburasirazuba y'igicaniro. Ubwo buzima nibutugeraho, ubwo buzima tubwohereje mu bwenge, ubwo buzima tubwohereje mu mubiri, ubwo buzima tubwohereje ku mashuri, ubwo buzima tubwohereje muri minedike, ubwo buzima tubwohereje mu ndembo, ubwo buzima tubwohereje elastibinasima, ubwo buzima tubwohereje mu ngo izari zifite gutandukana, tuzungishije ubwo buzima. Hedoli wari sinima hadita wilasi debuze gidima holasti binase hotita wilibonimana. Imana, duhamagaye ubwo buzima kuko ni icyifuzo ufite cyo kohereza ubuzima, itorero cyo kohereza ubuzima mu bashumba b'indembo, cyo kohereza ubuzima mu bashumba b'amaparuwasi, cyo kohereza ubuzima mu bapasitori, cyo kohereza ubuzima mu barimu. Duhamagaye ubwo buzima mu bwenge bw'abana, duhamagaye ubwo buzima mu rubyiruko ruri kuyoba. Kandi ubwo buzima nibugera mu Rwanda, imbaraga za Illuminati zirashira, turaziremerera. Duhamagaye ubwo buzima ngo buremerere ibinyoma, duhamagaye ubwo buzima ngo buzibakanwa abavuga ibitari ukuri ku ijambo ry'Imana. Twohereje ubwo buzima mu mashuri, twohereje ubwo buzima mu bitaro, abari guhumeka umwuka wa nyuma nibakira ubuzima. Imana itanze, Imana niduha ubuzima. Abari bashomeri babona akazi, buzura imbaraga z'umwuka wera, bagende bakore babyawe n'Imana, bagende bacuruze babyawe n'Imana, bagende mu maofisi babyawe n'Imana. Turatongera ubuzima mubera. Uyu mugezi nutembe, nuvumbuke mu Biryogo, ugaba amashami mu izina rya Yesu, ugera i Nyarugenge, utambagira iki gihugu. Dutanze ubuzima, dutangaje ubuzima. Elastibinasema, dutangaje ubuzima mu rubyiruko rw'itorero, dutangaje ubuzima mu bakobwa bagiye gushaka, dutangaje ubuzima muri izi ngo nshya, dutangaje ubuzima mu badiyakoni, dutangaje ubuzima mu babwiriza butumwa, dutangaje ubuzima muri iki gihugu. Turatangaza ubuzima ahantu hose hatatari ubuzima, twoherejeyo ubuzima kubwo gusenga mu izina rya Yesu.